Muraho, reka nongere nkukubite sure deal y'amafaranga make cyane, 1 miliyoni, 1 miliyoni gusa. Uraza tugukubite ubu butaka bufite square meter zigera kuri 450. Wowe urampamagara tubiganireho, nomero zanjye ngizo. Ubu butaka bwegereye amazi, navuga ko ari ikiyaga kigari rwose. Mu kanya turaje tukibereke. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko nk'uko nari nabitekereje, aha hantu ushobora kuza ukaba wahashyira nk'ibiraro cyangwa se ukaba wahatereka. Nzi ko ahantu hajya kwegera amazi hagira agaciro cyane. Umuhanda uri muri metero nke cyane, nguriya ni metero nke cyane. Umuhanda wo ntabwo ari imbogamizi kuko uri muri metero nke cyane. Reka tuze tujyeyo. Kandi nizere ko nk'uko nabivuze, ahangaha ni ahantu uzaza ukagura ubutaka bunini bunini rwose, washaka na hegitari ukaba wazayihagura bitewe n'amafaranga ufite. Banza rero uhagure aka kabanza cyangwa se izi metero, izi square meter, banza uzibikeho kugira ngo ugire ifatiro ry'ahantu heza. Ngwino rero, aha hantu turahaguhera 1 miliyoni. Imwe turahaguha rwose kugira ngo twereke icyiza cyo gutura cyangwa cyo kugira ubutaka hafi n'amazi, ahantu uzakora bimwe mu bintu bikenera amazi ukayabona hafi cyane. Dore umuhanda nguyu, kandi urabona ko ni haraguru gato rwose, ni haraguru gato uvuye ku muhanda. Kandi nujya ushaka imari zicukumbuye za makeya z'amafaranga yose ufite, jya ubanza ukore subscribe, jya ubanza wiyandikishe kuri uyu murongo kugira ngo bijye bikorohera kujya ubona izi mari. Kora subscribe. Kandi ikindi kijya gifasha abantu, jya ureba aka kavidewo kugeza karangiye, nujya ubona ari imari, kuko hari ibintu tugenda tuvuga, hari amakuru tugenda tubaha ugasanga ntubashije kuyamenya. Aha ni Nyagasozi mu murenge wa Bumbogo, ni ahantu heza cyane hatari kure y'umujyi wa Kigali. Ikiyaga ngira ngo muri kukibona ni iki ngiki, kirahegereye cyane rwose, ni ahantu heza. 1 miliyoni, ngwino ndahaguha. Murakoze.